Ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Iyi nano akaba ari umwami w'umwana official of course, njya nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo Simba. So guys, nkuko mubizi rero nk'ibisanzwe nababwiye ngo iyi mihanda papa mugiye kwibaza ngo kubera iki ibi bintu ngiye kubivuga ninze, kubera iki ibi bintu bimeze bitya, kubera iki. Niba utarakanda subscribe, banza ukande subscribe kugira ngo tugumye tubane bya buri munsi. So hamaze iminsi ari gucicikana intambara hagati y'uwitwa Mickey, umukinnyikazi mwiza wa filimi ndetse n'uwo twakita Captain Regis. Bamaze iminsi bari mu ntambara ry'itandukana ryabo, bamaze iminsi bari guterana amagambo ku mbuga nkoranyambaga. Hari abantu bazi ngo bateranye amagambo ariko ntibazi ngo byagenze gute, se byatangiye gute, ese bimeze bite, ahangaha bigeze. So ahangaha rero uyu musore witwa Captain Regis atangira avuga yuko yafashe uwitwa Mickey ari kumuca inyuma mu gatenga n'undi musore. Intambara y'amagambo rero yavutse hagati y'abakinnyi ba filimi aribo Captain Regis ndetse na Mickey, bari bamaze iminsi bagaragaza yuko bakundana ndetse ku mbuga nkoranyambaga bafatwa nka bamwe mu bakundana cyane kandi mu bakundana bya nyabyo. Captain Regis rero yifashishije urubuga rwe rwa Instagram avuga yuko yatandukanye n'uwitwa Mickey, bari bamaze iminsi bari mu rukundo ndetse avuga ko bari bamaze amezi agera kuri atandatu bakundana. Uyu musore rero yamenyerewe muri sinema y'u Rwanda, yavuze yuko icyatumye atandukana na Mickey ari uko yamufashe baryamanye n'undi musore mu gatenga. Ati Mickey rero namufashe aryamanye n'undi musore mu gatenga, noneho yaje ahangaha kwiriza ndetse no kwiregura ashaka kunsebya ngo mumwumve. Ni ati njyewe rero ntago ndi amapine ashaje, kanze mbereke amashya naba mfite cyase naba narabonye cyangwa se nabafatanye. Kanze mbereke amapine mashyashya nabafatanye, njye nibwo naba ndi amapine ashaje ariko kanze mbereke amapine mashyashya naba narabafatanye. So mbibutse yuko ibi byose byavuzwe, ibi ngibi Captain Regis yavuze ku bantu bakurikiye ikiganiro cya MI Empire cyangwa se MN Murinda Habi yagiranye na Mickey. Nkunguku niko Mickey yavuze. Mickey mbibutse ku bantu barebye icyo kiganiro yavuze ngo iyi modoka ifite amapine ashaje, uragerageza uburyo ki wahindura iryo pine rishaje ugashyiramo irishyashya. Ahangaha Captain Regis yakomeje avuga yuko rero mu kiganiro Mickey yagize kuri YouTube channel ya MIA ubwo yakomozaga nyine ku iherezo ry'urukundo rwabo. Mickey yagize ati hari igihe utwara imodoka ukabona amapine arashaje kandi bikenewe ko uhindura, rero iyo uhinduye ugashyiramo irindi ntabwo biba bivuze yuko ryarindi waricyangaga, ntabwo biba bivuze yuko ricyapine hari ikintu wapfuye naryo, ni uko nyine rirashaje. Ahangaha ikintu bishatse kuvuga ni uko we na Mickey nubwo we na Captain Regis nubwo bakundanaga, yabonaga yuko ashaje, yari akeneye undi muntu mushyashya mu buzima bwe. Mikire yabajijwe niba koko afashe umusore bakundana agacya se umusore bakundana akamugiranya n'ipine rishaje. Murabizi kwa n'umukuru ikibiganiro bya Emile narakubaza gasha kwinjira n'iki. Undi ati izi ntoki zanjye mo murazireba. Yego. Ati izi ntoki zanjye mwarazibonye. Ati yego. Atahangaha rero nta metirimo, bivuze yuko ndi njenyine nta muntu uri kamara mu buzima bwanjye. Uyu nguyu ni Mickey, niko yagize mu kiganiro Mickey. Mu marira menshi yavuze yuko yababajwe n'uko yizeye umusore nyuma yo kumenya yuko afite umwana ibintu bikahita bihinduka, nyuma yo gusubiza rero ubutumwa bwari bwanyuze mu kiganiro yagize kwa Emirene. Captain Regis yongeye asubira ku mbuga nkoranyambaga asangiza abamukurikira amafoto y'umusore avuga ko yamufatanye na Mickey baryamanye. So yagize ati rero umukunzi wa Mickey
n'uwo nguwo, mumurebe mumukunde, njye mbivuyemo sinzongera gukundana n'ubundi. Umwana we ntamukundaga, ntabwo umwana we namwangaga, nkunda abana pe, ariko wishaka kuvuga yuko njyewe naba mfitanye ikibazo n'abana kuko njye ubwanjye nkunda abana. So guys, ni ukuvuga ngo rero witwa Godfather, Godfather ni umwe mu bajeni bamaze kubaka izina kuri izi social media cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga. Mu kiganiro cya Godfather yagiye rero njye arabahuza ndetse bagira ikindi kiganiro kuba ku buryo bwa live. Witwa rero Captain Regis na Miki barongeye bagirana ibibazo, barongeye baterana amagambo. Inshuti zabo rero aribo zirimo nka Titi Brown ndetse na Nyambo bahosha iyi ntambara, babasaba yuko batandukana mu mahoro batiteje rubanda cyangwa batiteje abantu. So guys, ku bantu bo mutari muzi iyi nkuru y'uwitwa Captain Regis ndetse na Miki, nuko niko byagenze. Bari bamaze amezi 6 rero bari gukundana, nyuma yaho nibwo hasohotse ibiganiro bari guterana amagambo n'iki bintu nk'ibyo ngibyo. Hari abajeni benshi rero bakunze kunyandikira kuri WhatsApp yanjye bambaza se bro, bimeze biti bya Captain Regis na Miki, ese baratandukanye, ese bapfuye iki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Witwa Miki ni wowe banje kuvuga yuko umusore bakundanaga yatigeze amaze kumenya yuko yabyaye nyine ntago yigeze abikunda cyangwa se ariyo ntandaro ya byose, kugeza n'ubu ngubu nta wamenya kuko igihari ni uko batandukanye. Kandi Captain Regis yavuze yuko we akunda abana, nta cyatuma yanga umwana wa Miki. So mashimiye mbabwira ngo rero mwakoze cyane kuri mwe twabanye, mbabwira ni kuri utarakanda subscribe, gerageza ukande subscribe kugira ngo